Aya basi, mungire nanone kuri abasheri banyu. Hari abantu banyandikiye bambwira ngo: "Ese wazatweretse YouTube channel yawe tugakorera subscribe?" Abantu nyine bankunda nawe, niba unkunda ushaka kunkandira subscribe, jya kuri YouTube usearchinga iryo zina Mungire once again. Aya kwari ukwamamaza, kadukomeze filime yacu urebe. Do William yarayanditse aranayiyoborera. Dutangiranye umwana hano uri kwifungura, urebe ikigoryi cyagiye ku biryo bya papa kirarya. Nsa. Imbwa gusa papa. Ntarunge jya utabimwe. Utundira ibiryo wa kigoryi. Ntabwo wagita abana. Iyi niyo mpamvu bansigira ibiryo nkasanga nta nyama ziriho, kumbe ni wowe ngegera, ngegera nawe. Ntarunge abagalasa. Gute utinyuka kunkubita? Ataku wowe. We nta soni, uratinyuka gukubita so? Wumva amaze kuzuza ikoroboyi wangegera we rushyi. Watarone mwe. Wasaze? Gute utinyuka kunkubita ndi papa wawe? Mugabita tata. Siba twese ko mudukubita turi abana banyu. Ayayayaya, barandogeye pe. Box arongera avayo. Eyo urukumva ryabyimbye. Ubata ntarwagire ngo. Ziba, umuziki wari ukora ntabwo bazana amagambo papa n'umwana. Mabo mabo. Muzehe atangira gutabaza chérie. Kandi gibita ge proclaim. Chérie, gira utabara, ingegera iranyica. Nna re ga o phakela o. Uru rusaku n'uruvuki rwa buri gitondo mubuza abantu kwiryamira. Nibe. Ah chérie, nawe ndebere do urushyi nanjye sinamuguye akaboko. Bofelo. Bufero. A ne o betsa rrago. Mwana wanjye, ugeze aho ukubita se? A re ga ona maitseo. Iki ni ikinyabupfura bwoko ki? Dore papa mvuganira rata chérie. Nna re. Barukuruzi wanjye, gera kananjye nkukube. Ndebera kandi wa mugore urankoraho urushyi kuri papa. Yana wambita. Kuki ari njyewe ukubise? Njyewe urampora iki? Umbezani wese wipeza. Ko ari njye kugukubise, njyewe urampora iki? Waba ari we ukubita. Umata mwene ulajya kurwanta. Mwana wanjye rwose, ni byiza kuba untinya pe. Cyo gusomora muwa. Tugiye kurwana nakwica kandi ndagukunda. Urajya tutarajya. Muzehe yaba nka ba bantu baba barimo baratera ubwoba ngo njye nakwica, wowe ubushize naramwishe, ngo n'undi ngo ari mu bitaro. Tangara gashika mapera. Ngaho ubwo akira ajya kumuhanda nzana ikiduki cy'urwagwa. Tang. Njye utitonze nanakujwe. Ntabwo ntabwo. Oya, nta kibazo, utambuka mwana wanjye, genda neza utasitara. Hazurya mutago. Naho ubundi chérie, ntuze kugira nuko mutinya, mwohereje ku muhanda ngo agire akantangurira, ntabwo ari ukumutinya, uriya se ko ari mutoto. Amwana wanyu. Ariko se ubundi chérie, uriya mwana ninjye namubyaye, tuvugishije ukuri. Rabo. Cyane. Mosimane o go tla rae gae. Ahubwo uriya mwana tumwohereze mu cyaro pe. Fela a phuthephuthe. Ajye mu cyaro agirirwa ziriya mbaraga zihingisha cyangwa ziragiza inka. A ye gae. Datayikibwa. Cyane rwose, siyo mpamvu sinari ndi kuvuga ngo ntabwo nshaka gufunga nzira gukandamiza igitsina runaka. Jaanong. Ariko se kandi izo mvugo wihaye ni bwoko ki? Azasesa. Oya, ntugire ikibazo, utu ni utuntu ndimo ndavuga muri iyi minsi nyine tw'amaji. Ahubwo nzanira ibindi biryo, dore ibindi kiriya cyana kirabimaze, urebe. Iyi yari indirimbo, ni indirimbo ya William Rustic Yarem yitwa Today. Jya kuri YouTube usearchinge nyine Today ya William Rustic Yarem uyirebe. Aya basi, mungere nanone kurasha abashiri banyu, kanda like, follow, share, inshuti zawe nazo ziyibone. Aya basi. Ka go lala ke tagile today. Ka go nwa shake shake today.